Udusozi twiza uduha Piramide. Ntabwo ari jye watuyihaye. Kandi APR niyo isanganywe uyu mujyi. Ntabwo ari jye. N'ikimenyimenyi, Piramide ntirayitsindira ino. Ntabwo ari jye watuyihaye. APR ikubitemo Kigali. Ngo bakimara kugera i Kigali, bahise bigabagabanya udusozi. Reka reka. Baravuga bati: "Twebwe turacungira ahangaha." Ubwo rero Yusuf Obama bagigize. Cya Yusuf Obama kiri hariya za Kimisagara. Baravuga ati: "Ikintu nacyo umuntu uhirahira amanuka ajya kuko nanjye ndasa." Mustafa Fati nawe banaga hariya. Nawe banaga aho ngaho. Bafata bya Osama Garari. Babishyira Aho za Osama ni Kivugiza benshi hirya cyane. ngiyo, cya Osama bagishyize za Kivugiza, urumva? Ahmed Taufik. Ahmed Taufik bavuze bati: "Wowe genda hariya kuri eripe kwa Muteteri, ukomeze utangire abajaja aho ngaho ugende ufata." Ubivuge ubaza niyo kipe y'Abarabu yari yatsinda APR i Kigali. Nibyo, ngo ibintu byarahindutse wa. Bihinduka se? Si bamaze gukina kabiri? Dore aho nibereye, dore aho nibereye. Harya nta n'imwe? Nta n'imwe iratsinda APR i Kigali. Ko nta n'imwe? Ntayibaho. Berkane baranganyije. Baranganyije. Etoile du Sahel baranganyije. Ariko ntuzarayitsinze, hari igihe Club Arahiri Africa. yayitsinze. Oh, yego. Narahiri. Arahiri ku mahoro. Yayitsinze bibiri. Ku mahoro. Bawutambaza. Wari utubindikiranyije sha. Harya Club Africa yo ntiyayitsinze ra? Oya, baranganyije. Baranganyije. Icyitwa Muhamed Chibi nacyo kiravuga kiti: "Nanjye Umutoza ndabona." yavuze ati: "Icyo ndakizi, twara ninjye wakizamuye carrière yayo Cyemeye. y'umupira." Bakijyanye. Bakijyanye mu Gatara, ahantu hitwa mu Masenga. Cyo kiravuga kiti: "Genda genda njye mu Masenga ca." Hariya mu Gatare hafi y'irimbi. Kuva ku muzamu Shanawe bamuteretse. Bati: "Wowe jya hano." Bati, za eripe. Za eripe, ugenda ufate kubakubira. Ruboneka yinjira umubona. Ruboneka. Memeri da bazamuke waregeye. Waregeye, ku witeguye buryo gusama wahoranye. udusasu twe. Ni umuzamu aha. Ba Ramadani Sobi. Ramadan Sobi ntabwo yaje. Ntabwo bamuzanye. Yaravunitse. Ahubwo aricyo bita Karimu Hafizi nacyo bagishyize hariya ku nimero mucicito. 29, Umunyamisiri. Cyo ngo bakijyanye ku mucicito, ariko nababaje: "Murakijyana ku mucicito ngo gikore iki? Hari aho biri buhure na Kigali Pele Stadium?" Bati: "Ntawamenya." Bati: "Hose tugomba Gutangatanga. gutangatanga, ntawamenya." Ubwo twitwa twa Tareke hari abadushyize mu marangi. Mu marangi, bavuga ati: "Wegera Bamurya hariya mu n'ubucabati. Kigo." Yitwa Muhammad Marey, nawe bavuga bati: "Genda ujye mu marangi urebe ukuntu ibintu binogeje." Dunga yaje se? Arahari. Dunga. Muhamed Rashini we arahari. Nawe arahari. Ahmed Sami arahari. Arahari. Hari n'ikintu cyitwa Abdelrahman Magid, icyo nacyo bakibwiye bati: "Ugende ujye gutegera hariya ku Kimbwira ati Gitega." Pierre Ku imipira murenge yo wa Gitega. gupangura imyitozo. Ese nibareba nabi Marwan Hamdi. Nibareba nabi nikimanukira kwa Bucyana, mwo kagira Imana mwe, bashyize ku Gitega. Oya, hajya kwa Bucyana ni nka Fiston Mayere. Brati Ture nawe yaje. Kirahari, kirahari, kirahari cyature. Iyo rero ni Piramide. Iyo ni Piramide. Ubwo rero ni ukuza kureba. Nakubwiye ko harimo n'uwitwa Dodo, nawe bavuze ati: "Ugende." Bati: "Mu Rwanda twumvise ko hariyo na ba Fande Dodo, nabo ugende batsinde rwose dore muri Babazi. Piramide." Babazi. Gusa ibyo ujya uvuga, Pierre arakubwira ko yiteguye cyane. Natwe Pierre, Petero uyu mico. Uwitwa Kajeje, casque nshyashya. Yampaye nka rero. Ireba nka jomeri. Casque cyangwa masque? Masque. Urumva ireba nka jomeri. Hakaza uwitwa Claude, nawe yamanuye masque. Hey. Hakaza uwitwa Barafinda, ngo masque iratuma areba izamu cyane ryanuze. Barafinda se nk'uko ari bunarongore ku cyumweru, ubwo imbaraga arazibona, mwuko agira Imana mwe? Ayo makuru urayafite? Arongora mu gihe cyo gukina. Ayo makuru kumenya nyafite, kumenya arongora ku cyumweru. Umuntu arongora mu gihe cyo gukina koko? Hey. Ubwo ndakubwira bara ubwo ntabwo yuri indege. Uhise ucika intege. Ubwo ntabwo yuri indege rero. Uwitwa se Kiwanuka. Nkubwiye ko Barafinda ararongora, uhita ucika intege. Ariko ararongora yabanje gukina. Iyo i Kigali arabanza ayikine. Wari ufite ingufu. Ah, ese None uvuga ibya masque, akubwi none se kurongora si byiza? Baravuga ati: "Se ashobora kuza avuga ati: se baramutse bamvunye ntararongora, umugore akambinga nagira." Umugongo ntiyawushorayo. Ubwo APR abakinnyi bayo bane bose bambaye masque, niba zigiye gutuma bareba neza cyane izamu rya Piramide. Piramide irahura n'amayeri menshi cyane. Uwitwa William Togi yavuze ati: "Watara ntahari, ndahorera Watara." Togwe arabanyura muri ibi bidefanseri, arabyihorere byihorere. Chibi mutoza yavuze ati: "Amayeri ibyo kina byose njye wabimwigishije." Yamutojeho. Hey. Havuze ati: "Ni ikipe Ariko rero ni dayo facteur nanone yo kuba aba Barabu badakunze gutsindira hano mu Rwanda, ntiwayirengagiza. Nabyo da. Akenshi rwose Ariko ubona ko APR nayo ntiyahatse. na za Berkane rega zagiye ziza zikomeye. Berkane se ntiyari ikomeye? Yari ikomeye. Ariko ntitsindira ahangaha. Ubwo se ni ukunganya se? Amahirwe menshi ni ukunganya. Kunganya. Kuko kuyitsinda Ariko ngo kuyitsinda byo ntabwo wabyizeza abantu mutanga. Ibitego bibiri birahari. Iyo uyibonyemo Muze kimwe mufite gushakamo umurindi. ikindi. Muze mufite umurindi, ibitego bibiri birahari. Nabone si z'Abarabuze uvuga yatsindiye aha bya vuba n'izi. Ntajye byishakira. Ko nabyo ari ukunganya. Yizeruka. Ariko ngira ngo yatsinze ntuzi. Yeruka n'iz'amare. Hari yatsindiwe i Huye ariko. Yego, Monastiri. Monastiri, hari yatsinze. Cyakoza da, ariko gato gato umuhagiro ni yitwaga gato gato. Umusifuzi w'umushinga nawe. Gato yitwaga gato gato, ni Thierry nde? Sinimwibuke izina rye. Abana baramanukaga agahita amanika igitambaro ati, Ama US Monastiri yaramanuka ati: "Baramenye siga mutajya gucokoza abakurambere." Uwitwa Muramenye Zarika musiga. akivovota avuga ati: "Muri muranyibasha." Ariko nyine tura iwabo bine baba baguruka. Abarabu hano barizigama. Aha mu Rwanda rero, Leonidas, APR irasabwa iki? Gutsinda? Irasabwa gutsinda, ibindi bikazaba cyaba 1-0. Erega nyine yaba ari icya mbere, yaba ari iyo Iyi kumva ko bamaze kipe gukina ivuye mu gatatu. gikombe cy'isi cy'ama clubs kwigaragaza, na Mazembe yari ivuyeyo, APR yaragukuye, yarayikubise. Ariko nyine APR y'icyo gihe yari ikomeye, ni uko Nyine Songa igomba mbere guhindura aribyo amateka. twamubwiye. None se mu Tanzania yo Igomba guhindura amateka. Niyo yo mu nkera y'abahizi wabonye? Ubu ibyo by'inkera Niyo yo muri CECAFA wabonye? Leonidas yateze inzu ye, ni ukugira ngo ayitegere nyine tsinde. Erega hari n'ikindi, Faustin, nyine hari ikindi cyo kuvuga ngo bya bindi nyine twasesenguye no kuwa gatandatu, n'ubu tugomba kuzakomeza kubivuga. Ni Pyramide yiteguye uyu mukino ikina, ni APR yiteguye uyu mukino yiryamiye. Ubwo rero igitanga avantage sinzi icyo ari cyo, gutegura umukino uzakina ariko uri no gukina iyindi, no kwitegura Njyewe wiryamiye. namaze kubona ko mu Rwanda kumva ko ugiye gukina match uba wumva ko ugomba kuyitsinda. Siko ubibona? Niko bimeze. Match iva kuza ngo niyo bayibaha ari nka yayindi yabereye mu mahoro, ikipe itariho, ntabwo tugomba kuba dutsinda. Tugomba gutsinda ese. Tangaza tutabeshyanya, hari icyahindutse kuri APR? Nta cyahindura, ahubwo yasubiye inyuma. Ngaho ariko rero nawe uramvangavanga. None se mu kanya uti bya niyo mugabo Claude biriteguye, ati None se ntibyiteguye se? Mu kanya uti Ndetse ntabwo wabonye ko biri mu myitozo? Ndamenya mfata iki, biriteguye cyangwa? Iriteguye kuba ushize warakabije kuri Azam barayigaragura. Dore ikigabe. N'ubu Vatoni rero- da Silva we, dore aya magewe. Icyo nakubwiye ngo Kagege- Uzi igitego yatsinze batsinda Kinyuranamo ikipe n'amayeri. Eri Geshi. Kagege Yewe, aragifata icyo ngicyo Kagege, witwa Da Kagege. Silva ari amacenga gifite. Yagurukanye utugabo hariya. Synthétique ku izuba irakirya. Synthétique ku izuba riraba kitagenda. Ariko Mayeri ntabwo match iheruka yatsinze. Mayeri we yari ntabwo Ntabwo yatsinze. yakinnye. Yo, yarakinnye. Mayeri ntabwo yatsinze. Yarakinnye. Ahubwo Mayeri hari ikintu kinsetsa. Erega Mayeri muri iki gihe iwabo nta iyo bari gukina nta tsinda cyane. Bakina Ahondagura amakipe iyo bageze mu bya mpuzamahanga atyanzitse. Iwabo Naho haratsinze cya Mohamed Chibi. Na Mohamed Chibi yatsinze bibiri. Ya bibiri. N'uwitwa Mohamed Zaraka. Zeraka. Ndetse na Pashi n'iki cya Pashi da Silva. Zeraka, na cya Pasiyaho da Silva nicyo cyanazemo igitego ku munota 30. Babanjemo Abanje. Elishanawi mu izamu, Rwo ni urwo runyezamu Chibi rusanzwe iburyo, rubanzamo. Hafezi ibumoso, Karim. Hamdi kuri muri défense, umutima wa défense. Hamdi Muhammad. Uwo bita Ali Gabri mu mutima wa défense. Ikigabo gifite Uwo bita Mohamed Rashini hagati mu kibuga. Icyo kikina hagati mu Kina kibuga n'ikipe y'igihugu ya Misiri. Ni karuburateri wa mugani w'ababanyi. Blati Toure. Icyo ni ikinyaburukina Faso cya Ibrahim Blati Toure yarahari. Cyane. Irahura na Mameri Dawudi. Imbere bafite uwo bita Zalaka Muhammad. Ari nacyo cyaroshyemo igitego kiguruka mu buryo bukomeye. Bakagira uwo bita Ziko Mustafa. Ko Mustafa nawe ni igikinyi kiba kinyura kuri urwo ruhande, cyahuranya uwo gihuye wese kikubita kibanga. Pashawo ari mu bitugu bya Fisto Kalala Mayele. Pyramid. Ariko ubwo nkakubwira ngo uwo Eri Kadi uba utakinnye kuri uwo munsi, kuko bari bari kumuruhutsa bavuga ati: "Reka tugutyaze Urebere w'umunyamaroke." mushuti wawe wa Siri witwa Fatarimo. Fati. Ahmed Taufik. Taufik yarari be yarasimbuye. Yarasimbuye. Hari na Mustafa Fati. Nawe arahari. Akandi karasa cyane. Mustafa Fati arahari. Wakubise APR bitatu cyane. Ariko karamenya gasigaye gasimbura, ariko ni akagome cyane. Tareke. Mamudu, Sami Abdelrahman. Mustafa Fati karasimbura. Gasigaye gasimbura. Iyi match ndana karasimbuye ko na Yusef Obama. Ndebera yindi bakubita ya kipe. Bakubita. Ayira yari ya Mahirezi. Karasimbura. Fati yakubise APR ibitego bitatu. Bakubita iyo bita Al Ahly Saudi. Mustafa Fati yarahari. Karasimbura ariko. Ariko karahari. Ka kandi k'inyogosho ukuntu bakubita iriya Erishe, nawe yari ari mu izamu, Chibi ari iburyo, Hamdi ari ibumoso, uwo bita Sami Ahmed Sami ari mu mutima wa defense, ari kumwe n'uwitwa Galal Osama, Galal Osama Hamed Galal. Nyuma ko match y'ejo bundi atayikinnye. Aha yarasimbuye. Hanyuma bakagira Hafez hagati mu kibuga, Karim. Blati Toure na Rashin Mohamed. ndetse na Zelaka Mohamed Zelaka. Zelaka, ariko si n'umukongomani. Oya, ni umwarabu. Umwarabu. Hanyuma imbere bakagira Mayere n'uwitwa El Sayed Ahmed Atef El Sayed. Ah, icyo kirahari nacyo. Ahmed Atef. Atef arahari. Urumva ko pasi yatakinnye. Nta Ntabwo reka nyine yakina. bagenda babasimbura, Baba bafite bafite imikino myinshi bagenda babayisha. imikino myinshi. Ndakubwiye bafite ibimasa byinshi ku buryo icyo washyiramo icyo ari cyo cyose cyahingagura. Cyose cyakora akazi. Okay. Ubwo rero niyo Piramide nuko imeze kabisa. APR nayo imyiteguro ni ukuyikaza uko byagenda kose. Nayo byanze bikunze mutangazaji hashobora kuzagaragara impinduka mu babanzamo, ariko abenshi ni bariya dusanzwe tuzi, uretse Watari udahari, abandi ni ba bandi rwose. Wenda nabonye ari ibyo bavuga Ubwo bati médiane niyo umuntu yibazamo. Oya, médiane n'ubundi zirundanyamo barubonekana ba Dawuda ndetse na Mameri Dawu na Sekiganda. Ngo se bakina bose? Bazakina bose abo. Hame nyine uwari kuvuga. Se Ruboneka akajya ku ruhande ariko. Oya, uvuga ngo bafite uburyo akina Diamond yiwe ikina avuga ngo Diamond iyo ari gitari. Arayizi. Ninde wayikubwiye? Sinzi ahantu wagakuye. Ako kantu hero gashyira Utigeze hano uyivuga. Diamond, Diamond. Diamond yiwe. Diamond urayizi ubundi ko n'ubundi baba ari batatu hagati. Nakubwiye ngo we arayikubakira neza. Uvuga ngo umukaseri we ni Sekiganda. Ndavuga ngo Diamond uko uyikina akenshi uko isobanurwa ni uko impanda uba wazisha abakinnyi bo mu mpande bakaza hagati mu kibuga. Bazaba bari hagati mu kibuga nyine. Ariko ni mu Afate Sekiganda, Ni ubwo ngo azafata Dawuda, Sekiganda, Ruboneka, Dawuda na Memeri Dawu. Na Memeri Dawu. Ariko se Ariko Ruboneka asa n'ujya ku ruhande agaruka mo hagati. Oya, ni ukuvuga ngo Ruboneka akuvura uruhande rw'iburyo rwagukina nka wing ya karindwi, Dawuda agakuvura urw'ibumoso, urumva Sekiganda agasigara hagati we na Memeri Dawu. Ariko Faustin, ibyo nibyo biba biri efficace kuko Abataka bagahita baba babiri. utu tugabo tw'utwarabu ku mpande niho tukwicira. Nyine zadufungira aho hagati. Ibaza aho kugera nk'uyu wari uvuze Mohamed Chibi, aho umudefansi ajya gutsinda ibitego bibiri kandi atari ukuvuga ngo ni kuri penalty cyangwa se ngo ni kuki umudefanseri Nyine agatsinda aho ibitego bibiri. azaba ahura na Dawuda amubuza kugenda. Kariruka cyane. Kariruka wagira ngo ni kandi nawe azaba kuri afite Stade Amahoro kitsinze igitego ariko uburyo Nawe kaza azaba kikosora umujinya mwinshi. karirukankaga buri munota. Azaba ahura n'uwitwa Kiwanuka ugenda nk'ivatiri. Kandi igihe umupira uransetsa, Faustin, kariya kagabo gafite imyaka niba ari 31. 32. Twe 32 wakumva ko gashaje, ariko uburyo kaba Bashaka umusimbura baramubuze. Buba bari sawa by'amayoga ntibuba bubikoresha cyane. N'abagore bari bake. Igihaha kigatangira guhumeka nk'uri kugenda. Ubwo rero mutangazaji bavuga uti hagati ni ukurundamo benshi. Byinshi. Barahabatsinda, ndakurahiye. Aho ni hagiye kuyifungira maze batakabe bajye baza Ariko gufasha. nayo iyo yasohotse ntabwo yivuna cyane Ronnie. Umupira iwujyanira ku murongo. Ariko iyo ikubonye imboga mumenye irakurasara agakipe kazanuza akose zishize bakubise nka bingahe wabura. Bitandatu kuri kimwe. Kandi basohotse. Kitwa Kemukemu. Cya Piramide ni Kemukemu ikigumi. baragiye barakicarira, baragacucuma, baracucuma nk'uri gucucuma Ka imboga. Kemukemu ariko kakomeje. Ka Kemukemu niko kazakina na Na Zamu. Na Zamu. Katsinze nde? Ka Kemukemu kateyera. Hari ubukipe nabwo bwagiye Kemukemu Muri Ethiopia. karashe. Muri Etiyopiya. Niyo muri Etiyopiya. Ntuzasye Ethiopian. Oya, naga Ethiopian Coffee. Insurance, Ethiopian Insurance ubwo siyora. Kanze ndebe neza ndana hano byari bitarutse. Karashe yo muri Etiyopiya cyane, ibitego 2-1. Insurance. Ethiopia Insurance. Karakomeye, kazahura na Azam kabisa. KMKM. Ubwo rero nibyo twavugaga, ariko iyo kipe icyo gihe bakinaga Piramide ya karashe 6. APR rero niyandika amateka, mutangazaji, nayo yirasira ahangaha, byo mu Misiri zabireba inyuma. Tera 2-1. Oya, niyo cyaba 1-0, igihe tera bizandikwa ko Biriya bikinnyi ifite Piramide wayitsindira ubusa? Sha, biragoye, na za Mamelodi ntizitsindira ubusa. Kuba nta watara. Nazo zirayitinya. Kuba nta watara ni ikibazo. William Togi ni igihe cye nyine, ni igihe cya Kiwanuka. Kiwanuka Ni se igihe cya Memel Dao. Yaba yanyuze hehe se? Ruboneka cyangwa se barafinda avuye benshi, hari izi kipe ntajya abura ibitego kuri izi match nini. Bene barafinda bene muri izi match nini, abakora cyane. Ngayo nguko rero, nibyo kuri APR. Mu mupira w'amaguru twasoreza ku bari n'abategarugori, nabo bari bari muri Nigeria, batsiburwa nyine n'ikipe y'igihugu ya Nigeria y'abangavu, y'abakiri bato. Nayo nyuma y'umukino ubanza yari yadutsinze hano igitego 1-0 muri Nigeria, nabwo yashyiragamo ibindi bitego 4. Ko nabonye se ngo bayihaye ngo niba ari ngo amadolari 10,000, n'ibyiki? Ni agashimwe nyine. Ko gutsindwa. Guverineri yabwiye ati Guverineri bafite mwazamuye urwego akanyenyeri. rwanyu. Ni Nabonye guverineri wa Uyo. Wa Uyo yahaye abacu se. Cyane. Yabwiye ati mwazamuye urwego Icuma ntabwo- ati mutahe neza, musubire amahoro. Ibyo nkubwira, abanyamafaranga babara, ibaze kuri guhugahana n'abatari abawe, bene baba abo bantu baba ari abanyamafaranga. Ati mwazamuye urwego, ndabona ibyo mwakinaga kera byari ibya nta kigenda. Mbese ba guverineri b'iwacu kuki batajya batanga? Ba guverineri wacu Ba saba guverineri b'iwacu uretse Gahunde. Hari abahari Uretse ababanyereza Gahunde imisoro. Niwe banyereza imisoro, ubwo nibo baba bafite ibirombe bya peteroli n'iby'amabuye. Oya, ngo iki kirombe ni icyane, ni icya guverineri, iki kirombe ni icyane, ni icya guverineri. Cyane. Ariko buriya n'iwacu seseye muri biriya by'amabuye Ubwo rero rwose yabakacitse ako gafaranga, aravuga ati Mugende mwabana muyagabagabane. mwe, namwe mwagerageje, musubire iwanyu rwose, mwe akantu yabagurire rwose. Twayawurute, muracyari bati 10,000 by'amadolari. Muri ibyo Kiba kiguruka ubu nacyo ngo cyaje kandi kiriteguye, icyo barakinagamo. Kina hagati mu kibuga, attacking ngo midfielder. Baragitereka ku musozi wa Rebero, urumva? Kirasa kirasa cyerekeza cyerekeza mu Kigali. Stadium. Ikindi ngo cyitwa Mustafa Ziko, nacyo ngo barakinaga hakurya iyo ngiyo, hejuru hejuru hejuru, ku buryo nacyo kuri Kigali Pele Stadium kiraba cyasa, urumva? Mustafa Ziko yambaye nimero 30, Umunyamisiri. Hari icyo navugaga cya Everton da Silva cy'ikinyabrezil, nacyo ngo baragishyira Amazina ye yose bamwita Everton Paixão da Silva, Umunyabrazil. Icyo nacyo rero ngo baraba bagitereka aho ngaho hariya mu miduha. Uwo mu winga w'akaguru k'ibumoso barashyira mu miduha. Barashyira mu miduha. Kirase kuri Pele. Kirase kuri Pele. Urumva? Nakubwiza ukuri, bakubakubye. Cya Fiston Mayele baragitereka he? Cya Fiston Mayele ngo bari kumenya Kuri mu ko Kigali? ngo hose hose yo ni ikibunda cyo kirajya gikora hose. Bakizengurutsa hose hose hose. Ariko se kirafata uduce tw'imisozi kandi APR yari ifite agace? Oya, Piramide ahubwo irajya muri Pele, isamo ibisasu bya Pele. Nabyo. Uri murakanga cyane. Hari icyitwa Mahamudu Dunga, nacyo baravuga bati icyo nacyo kiraba kiri aho hagati Wowe cyahuranye. ufashe udusozi turi stratégique burya mu rugamba, udusozi turagufasha. Ukubita haduye arimo araturuka ahantu mu bikombe n'ibishanga, umuntu umukubita. Noneho ufashe udusozi twiza, uduha Piramide. Ntabwo ari jye watuyihaye. Kandi APR niyo isanganywe uyu mujyi. Ntabwo ari jye N'ikimenyimenyi, Piramide ntirayitsindira ino. Ntabwo ari jye watuyihaye. APR ikubitemo Kigali. Ngo bakimara kugera i Kigali, bahise bigabagabanya udusozi. Reka reka. Baravuga bati twebwe turacungira ahangaha. Ubwo rero Yusef Obama bagigize. Cya Yusef Obama kiri hariya za Kimisagara. Baravuga ati ikintu nacyo umuntu uhirahira amanuka ajya kuko nanjye ndasa. Mustafa Fati nawe banaga hariya. Nawe banaga aho ngaho. Bafata bya Osama Garari. Babishyira Ba za Osama ni Kivugiza benshi hirya cyane. ngiyo, cya Osama bagishyize za Kivugiza, urumva? Ahmed Tawfik. Ahmed Taufik bavuze bati wowe genda hariya kuri eripe kwa Muteteri, ukomeze utangire abajaja aho ngaho ugende ufata. Ubivuge ubaza niyo kipe y'Abarabu yari yatsinda APR i Kigali. Ibyo ngo ibintu byarahindutse wa. Bihinduka se, si bamaze gukina kabiri? Dore aho nibereye, dore aho nibereye. Harya nta n'imwe? Nta n'imwe iratsinda APR i Kigali. Ko nta nimwe? Ntayibaho. Berkane baranganyije. Baranganyije. Etoile du Sahel baranganyije. Ariko ntuzarayitsinze, hari igihe Club Arahiri Africa. yayitsinze. Oh. Yego. Ni Al Ahly. Al Ahly ku mahoro. Yatsinze 2. Ku mahoro. Bawutambaza. Bawutubindikiranyije sha. Harya Club Africain yo ntiyayitsinze ra? Oya, baranganyije. Baranganyije. Icyitwa Muhamed Chibi nacyo kiravuga.